Ndi mugabo urasanira ahakwiyoborera rukotana, ndi umukubito mu nyambo, uwaturanya yambanza. Kuri Nyamisagara murabaze shebuja w'ingorabahizi, namukoreye iby'imfura zishaka impuzu zimaze akazo. Harya ndinde? Ndi Rukizangabo rwa Rucankambo, umugabo utikanga icyico mu nyambo. Ngo baracuranga ngo rutikanga amacumu rwa rudacabwa, nta n'igicuro cyo guhunga ngira. Harya ndinde? Ndi mugabo urasana ingabo ingoga wa Rusekabigwari. Abagabo b'abisisangira nabo umuheha, bagira uwabo nkagira uwanjye, waba umwe nkawiharira, ababisha basobanuye abanyabwoba. Harya ndinde? Ndi umusizi utari umusinzi, wasigiwe na sogokuru ubusizi, ngo bazankurikira bazasigare basiganuza. Ndasiga abasaza bakanyegurira ibisigara, abakecuru bakinywera isigara, ngo uyu niwe ukwiye gusigasira umuco w'iwacu i Rwanda. Miss Rwanda yabibona ati uyu muhungu ni ifura arakandongora. Harya ndinde? Ndi Umukiza Jean Baptiste wa Kanyabugoyi. Kanyabugoyi wa ntabwoba, nta bwoba ngira ku murimo. Ubuhanga ngana Ruganzu, sindakabuka nka Mazimaka. Njya impaka zubaka, izisenya nkazireka. Murakoze, iyi ni Batizo TV Show, nkwibutsa gukora subscribe, share, comment, tukajya twibanira buri munsi. Mwese aho muri hatandukanye turabatumiye, muze musome ku iyi ntango y'umuco, amateka, ubuvanganzo. Uyu munsi tugiye kubabwira isigamigani, utabusya abwita ubumera. Ese koko uyu mugani bawuca gihe ki, byagenze bite? Iyo babonye umuntu umaze gushira impumu akibagirwa ibihe bibi yari arimo, ndetse akirengagiza abo babinyuranyemo banabibanyemo, niho bamucira uyu mugani bagira bati utabusya abwita ubumera. Byaturutse kuri Karake mwene Rugara. Ibi ngibi byabagaho kera, byaturutse i Bumbogo. I Bumbogo hahoze ari muri komine ya Huro, ubu ngubu ni ku isi itengerana mu mujyi wa Kigali. Iyo umuganura wabaga ugeze, habagaho inteko y'abasyi yabaga ahangaha i Bumbogo. Barateranaga bose ibwami bagasya. Karake mwene Rugara nawe yari ari umwe mw'abo bakobwa, niho Nyamwasa yamubonye maze aramubenguka aramurongora. Nuko arahagarika kujya asya, ahubwo akajya ahagarikira abasyi. Nyuma yirengagiza bwa buzima yari arimo, akajya akoresha aba bakobwa cyane, akabakoresha agatunambwebwe, akabavunisha, akababwira ko mudakora cyane. Bakamubwira ngo erega birakomeye, yajya kubasubiza akababwira ngo erega ubu ngubu ni uburo si ubumera, ashaka kubabwira ko byoroshye bagakwiye kuba bagize vuba. Nyuma gatoya yaje kwatakwa n'ingeso zitari nziza, atangira kujya asinda. Nyamwasa biramurenga, umugore aramunanira, akajya yirirwa yasinze, agatangira kujya aruka mu buriri, ingeso mbi zose z'abagore arazadukana. Nuko Nyamwasa aza kumusenda aramwirukana. Igihe kiza kugera. cy'uko bagombaga kujya gusya. Umuganura wari ugeze, ya nteko y'abasyi iraterana ngo bazajye gusya ibwami kwa Nyamwasa. Rugara umugore we yari ashaje cyane, ntabwo yari kubasha kujya gusya ibwami, nibwo yatekereje uko yabigenza biramusiga, atekereza ukuntu arohereza Karake ibwami kujya gusya biramusiga. Abaturanyi bamugira inama baramubwira ngo nutohereza umuntu ujya gusya bizagukoraho. Niko kubwira umukobwa we Karake ati nta kundi, emera ujye ibwami ujye gusya. Karake ajyayo, ahura na ba bakobwa yajyaga anyenga barasya, agize ngo arapfukama biranga, agiye gusya nabyo biranga. Afata urusyo rwe, abakobwa noneho baramwubahuka, baramubwira ngo kudasya vuba, erega sya ubu ni uburo si ubumera. Bashaka kumuningura yuko ariko yajyaga ababwira mu gihe yari yarashije impumu. Nuko baramuseka cyane, bataha bamuseka, bakayamuningura ngo erega utabusya abwita ubumera. Isigamigani ikwirakwira i Bumbogo hose, igera mu gihugu hose, nuko bajya babona umuntu washije impumu akibagirwa ahahise n'abo babaga bari kumwe, bakamucira uno mugani bashaka kumuseka bamubwira ngo erega utabusya abwita ubumera. Ni n'aha ngaha dushoreje isigamigani yacu. Mbibutsa iyi ngiyi, ushaka nawe isigamigani watwandikira muri comment tukazagusobanurira iyo ushaka, twifashishije ibitabo bitandukanye. Icyitwa Ibirari by'Isigamigani kibamo ingeri ebyiri z'isigamigani, nyirizina na nyitiriro. Cyanditswe mu 1980. Murakoze. Iyi ngiyi ni The Mind First TV, nkwibutsa gukora subscribe tukajya twibanira buri munsi, haba mu isigamigani, mu mateka n'ubuvanganzo. Mwese dufatanye uyu muco wacu utazavaho uducika tuwureba. Murakoze, murakagira Imana, muragahorana amata ku ruhimbi, murakabonera aho abandi baboneye. Iyi ni The Mind, ni imfura mu bahungu, Sengumukiza Jean Baptiste, tujye twibanira buri munsi.